isi ni ishuri umwarimu akaba ubuzima aho umwarimu atandukanira n'abandi bari basanzwe no kumwarimu ubuzima ari wenyine utanga ikizamini imbere yo gutanga amasomo mujye abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikaza nyuma kuba utaratsinze ikizamini cy'umwarimu usanzwe nibivuze kuzatsindwa ikizamini cy'umwarimu ubuzima cyane ko ikizamini cy'umwarimu usanzwe ari suzuma ryo kwa kubyakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge n'impamvu hari abantu babaga bambere mu ishuri risanzwe ariko mu ishuri ry'isi aho umwarimu ari ubuzima bikaba byarabacanze byarabananiye akaba abandi babaga banyuma ngo bakanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi bakaba barabishoboye bakoresha abandi babaga bambere tekereza kwiza amasomo menshi umwarimu ubuzima iyo atabarutse bamugereranya n'inzu y'ibitabihiye nibyo bavuga ngo umusaza utabarutse umukecuru utabarutse ni nk'inzu y'ibitabo ihiye nahisemo kongera amako kantu ko umukecuru utabarutse kubera impamvu nababwiye ibintu byose by'ubutwari usanga abagabo barabyitiriye igiye mu migani usanga ibintu byose by'ubutwari bivuga ku bagabo ariko bazanamo ibintu wenda by'ubugwari ugasanga barabihirikira mu bagore nigiye mu nyandiko ntagatifu niba ariko umuntu yabivuga n'ahantu uzapfa kubona umugore yagushije umugabo ariko uzabona inyandiko nyinshi abagore bagiye barangiza abagabo impamvu nuko amadini yazanywe n'abagabo nyuma muzabona mu nyandiko ntagatifu ibitabo byose byagiye byandikwa n'abagabo kera umugore yabaga yaraheze mu bikari ari uwo mu rugo impamvu amateka atigeza mwibuka cyane ariko kuri iyi nshuro tuza abagore bagiye babina intwari hariye tabuman abagore babaye ba perezida abagore bakoze nyine ibikorwa nabyo by'indashyikira impamvu rero no mu migani rimwe na rimwe tuzajya nabo tubagarukaho tukabasanisha n'imigani garuka ku butwari cyangwa se ku bwenge ku bigwi niyo mpamvu rero filozofia yazanywe n'abagabo abagabo nibo bazanye ibintu hafi ya byose amwe mbona ayo masomo rero niyo mbazanira muri aka kanya twahariye isomo ry'umunsi mu nzu y'ibitabo rero abifuje ko twakwigira hamwe rya somo rya wa musaza igihe kimwe abaturage bahoraga baje kureba musaza w'umunyabwenge ariko bakaza bitotomba bavuga ibibazo bafite ejo bakongera bakagaruka kuri wa musaza basubiramo bya bibazo bafite ejo bundi bakagaruka basubiramo ibibazo bimwe na bimwe gutyo gutyo umunsi umwe wa musaza yaje gufata icyemezo cy'uko uko bazajya baza kumubwira ibibazo nawe azajya babwira inkuru ishekeje gitondo kimwe abaturage baraje bamubwira bya bibazo nawe babwira inkuru ishekeje baraseka barakwenkwenuka basubira mu rugo banezerewe umunsi wakurikiyeho baragarutse baje kwitotomba no kubwira wa musaza ibibazo bafite bamaze kubivuga nawe arongera ababwira ya nkuru ishekeje yari yababwiye mbere abaturage bamaze kuyumva ntabwo basetse bose bake muri bo nibo bonyine basetse undi munsi nanone baba abaturage bari barubigize akamenyero baraje bakomeza kwitotombera ibibazo bimwe wa musaza w'umunyabwenge abatega amatwi ariko bamaze kumubwira bya bibazo arongera ababwira ya nkuru ishekeje yari yarababwiye ubushize amaze kuyivuga none ntihagira n'umwe useka abonye nta n'umwe usetse none hababaza ikibazo kigira kiti ese niba mudashobora guseka inshuro nyinshi mugiye mbabwiye urugwenya rumwe inshuro nyinshi kubera iki muhora mwitotomba inshuro nyinshi hejuru y'ibibazo bimwe bahise babona ko nta mpamvu yo guhora bitotomba ahubwo bakwiye kugira ikintu babikora kuki tutajya dusetswa n'inkuru imwe ishekeje inshuro nyinshi ariko byagera mu kurira tugahora turizwa n'ibintu bimwe umuntu aguteye urugwenya inshuro imwe ushobora guseka rwose byanyabye arusubiyemo inshuro ya kabiri waseka gake arusubiyemo inshuro ya gatatu ntabwo waseka na gato kubera iki mu kurira bitagenda gutyo kandi kurira ni ikinyuranyo cyo guseka kubera iki turizwa n'impamvu imwe ugahora wibuka ibintu byabaye mu myaka buri gihe wabyibuka ukarira ariko guseka kuki bitagenda gutyo umuntu akarira ubudahagarara buri gihe wabyibuka ukarira ariko guseka kubera iki wongeye kubyibuka udaseka
kurira nta kintu bihindura uretse guhungabanya umunezero w'uyu munsi. Byandi bakubwira ngo nta marira baho yahindura ibyahize. Niba utishimiye ukuri, gira ikintu uhindura ku buzima bwawe. Hagarika kwitotomba, ahubwo tangira ugira icyo ubikoraho. Nta marira yahindura ibyahize. Ntabwo ukunze umubiri wawe, gira icyo uhindura. Tangira ujye muri siporo, tangira urye neza. Urambiwe guhora mu madeni, gira ikintu uhindura. Ntabwo ukunze akazi ukora, hindura. Hagarika kwitotomba, ahubwo gira ikintu ukora, gira ikintu ubikora. Nukabe mu buzima witotomba igihe cyose kandi witotombera ibintu bimwe. Ugasanga umwaka urashize witotombera ibintu bimwe. Niba byanze va ku bintu. Rimwe na rimwe mu buzima bidusaba kurekura kugira ngo dufate ibyisumbuyeho. Iyo ushaka kuguruka kure urabanza ukikuraho imitwaro ikuremereye. Hagarika kwitotomba rero ahubwo ugira ikintu ubikora. Kwitotomba nta kintu bihindura mu mibereho yawe. Ahubwo guhindura imibereho bikuraho kwitotomba. Kwitotomba nta kintu na kimwe bihindura. Ariko guhinduka byirukana kwitotomba. Ubuswa bwa mbere mu buzima no guhora ukora ibintu bimwe mu buryo bumwe. Warangiza ugahora witeza ibisubizo bitandukanye. Ibyo bisubizo utabibona ugahora witotombera impamvu utabibona. Kandi uhora ukora ibintu mu buryo bumwe. Iyo ushaka ibisubizo bitandukanye n'ibyo wabonaga rero uhindura ibyo ukora. Nta kintu kizahinduka kugeza igihe nawe ubwawe uhindutse. Kuki wakumva ko ibintu bizahinduka kandi nawe ubwawe nta kintu uhindura. Niba ntacyo uhindura, ntuzigere witega ibyiza imbere kubera ko ntabihari. Uzahorana ibisubizo bimwe niba nta kintu na kimwe gihindutse. Nufata rimwe ugateranyaho rimwe bizabyara kabiri. Iyo ushaka kubona gatatu bigusaba guhindura umubare. Wenda ugafata rimwe ugateranyaho kabiri. Uramutse rero udahinduye umubare wakomeza kubona igisubizo kimwe. Niyo mpamvu ari wowe ugenga ubuzima bwawe. Ni wowe uzi uko wiyumva, ni wowe telekomande y'ubuzima bwawe. Nta n'undi muntu ukeneye ngo ubuzima bwawe buhinduke uretse wowe ubwawe. Niba ushaka guhindura ubuzima rero, gira ikintu uhindura mu mibereho yawe. Wakwibaza uti nahindura gute, nahera he igisubizo, nagikura he? Ubundi abahanga bakubwira ko ugomba gutangira. Iyo uteye intambwe ya mbere mu gukora impinduka, ibisubizo nabyo biraboneka. Ibisubizo biraboneka. Ushobora gutangirana na buri munsi. Buri munsi ukagira ikintu uhindura mu mibereho yawe, ukagira ikintu uhindura mu mikorere yawe. Twabonye ko guhindura ubuzima ntabwo bisaba ibintu bihambaye. Byonyine uhereye ku isaha ubyukira. Niba wabyukaga saa moya, tangira ubyuke saa kumi n'imwe. Kubyuka saa kumi n'imwe byonyine birahita biguha icyo gukora. Urajya ubyuka wenda ujye mu gasiporo, urajya ubyuka utegura umunsi wawe neza. Mu myitwarire, mu bintu byose ushobora guhindura akantu gato. Byonyine guhindura imirire yawe bishobora kugira ikintu bihindura mu mibereho yawe. Gerageza buri munsi mushya ugira akantu uhindura mu mibereho yawe, urebe yuko n'ibisubizo ubona bidatandukana. Abantu bose batekereza ku guhindura isi, ariko nta muntu n'umwe ujya utekereza ku kwihindura ubwe. Kandi burya ntushobora guhindura isi mu gihe utarabasha kwihindura ubwawe. Ntushobora kugira urugo rwiza mu gihe nawe ubwawe utari mwiza. Ntabwo watanga ibyo udafite, ibyo utari byo. Hagarika rero guhora witotomba, ahubwo gira ikintu ukora. Kandi uriya muntu udakora impinduka niwe uhora witotomba. Abantu bakora impinduka nta mwanya wo kwitotomba bagira. Abantu banoza akazi kabo neza nta mwanya wo kwitotomba bagira. Reka. Ntushobora kugira inshuti mu gihe nawe utari inshuti nziza ku bantu. Banza ube inshuti ku bantu niba ukeneye yuko ugira impinduka mu bantu bakugaragira. Ntushobora gukundwa nawe utarabasha gukunda. Buri kimwe cyose rero gitangira kuri wowe. Hagarika rero kwitotomba, ahubwo ugira ikintu ubikora. Hano hambere hahindukira buri kimwe ni kuri twebwe ubwacu. Buri kimwe cyose udakunze kuri wowe, uryo ubishatse wagihindura. Iyo utiyitayeho nta wundi muntu ukwitaho. Iyo ushaka ku isi kwitaho urabanza ukiyitaho. Nibyo navugaga ku munsi w'ejo hashize. Indwara hafi ya zose zitangirana no kubura urukundo. Urukundo rwabo rwo twikunda twebwe ubwacu cyangwa se urw'abantu badukunda. Niyo mpamvu iyo urwaye buri kintu cya mbere uba ukeneye ni urukundo. Kutikunda bishobora gutuma urwara kubera ko ntabwo warya ibintu bitaboneye ku mubiri wawe mu gihe wikunda. Ntabwo wanywa amayoga uzi yuko amayoga ashobora kugutera umwijima, ashobora kugutera ibibazo mu gihe wikunda bya nyabyo. Muri make wariyanze, niyo mpamvu wiyahuza amayoga. Ntabwo wanywa amatabi uzi yuko amatabi ashobora gutera kanseri y'ibiha. Ntabwo wakwishora mu biyobyabwenge. Ntabwo wakora ibi n'ibi n'ibi uzi yuko bishobora gushyira mu kaga. Ntabwo watwara imodoka wasinze uzi yuko ushobora gukora impanuka uramutse wikunda. Ibi byose bivaho iyo wikunda.
cyangwa se y'abantu bagukunda, y'abantu bagukunda baragushyigikira. Niyo mpamvu bajya bavuga ngo iyo umuntu ashatse, iyo umuntu agize urugo, ngo ubuzima bwe burahinduka. Ikintu kiba gihindutse nuko none hababonye abantu bamwitaho. Ababonye abantu bamwitaho, ababonye umuntu uri bumubaze sura taha ryari, sura twari imodoka wasinze, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ababonye nyine urukundo. Ikintu rero kigora abantu ni ukubura urukundo, yaba kwikunda we ku giti cyawe cyangwa se gukundwa n'abakugaragiye. Niyo mpamvu ari wowe master w'ubuzima bwawe. Nutikunda nta muntu uzagukunda, cyane ko iyo ugiye ubuzima bukomeza nk'aho nta cyabaye. Iyo urupfu rukugezeho ubuzima bukomeza nk'aho nta cyabaye. Bya bindi natangiriyeho ubuzima bumeze nko kugendera muri taxi twara abagenzi, waba wayiteze cyangwa utayiteze, taxi ntibibuza gukomeza ingendo zayo. Waba uriho cyangwa utariho, ubuzima ntibibuza gukomeza kubaho ku bandi, cyane ku isi nta muhe itugirira iyo utabayeho abandi babaho. Reba rero icyo ukeneye guhindura nonaha, niba ushaka kubona ejo hazaza heza hajyanye n'inzozi zawe, hagarika kwitotomba rero guhera uyu munsi, kandi nta gihe nyacyo uzabona cyo kubihagarika kitari none. Ni iryo somo rero twakwigira kuri aka gakuru k'uyu musaza.